Hallelujah, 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 hallelujah. Amena, amena, amena. Imana ishimwe. Inkuru nziza nanone yongeye kugera mu matwi yacu. Ni inkuru nziza, ni inkuru mpamo, ni inkuru nziza ku bakunzi b'abakobwa baririmbira Imana aribo Vestine and Dorcas. Wakwibaza uti bimeze gute? Ni mu kanya gato tukaza tubabwira inkuru nziza yanejeje benshi kandi ntekereza ko iraza no gushimisha n'ubundi benshi bakurikirana umuziki wabo bakobwa bombi. Tukababwira rero tuti bimeze gute. Iyi nkuru rero nsisa ngiye kubabwira ikaba igiye hanze nyuma yuko aba baririmbyikazi bari kumwe n'umu manager wabo cyangwa se umufatanyabikorwa wabo cyangwa se umuterankunga wabo muri Ndahabi Irene bavuye mu gihugu cy'u Burundi gutaramira abarundi benshi bakundaga indirimbo zabo ndetse bikagenda neza cyane. Noneho n'uyu munsi hari inkuru nziza ngiye kubabwira kuri aba bakobwa bombi. Ndabizi ko ari benshi mu bakunda, ndabizi ko ari benshi mufatwa n'ibihangano byabo, ndabizi ko indirimbo zabo muzikunda kandi nanjye ndazikunda. Ahubwo navuga ngo imbaraga n'amavuta kuri aba bana. Imana ikomeze kubagurira imbago, Imana ikomeze kubageza kuri hashoboka kandi mu gihe tuzaba twivuga imyato imyanya myiza tuyimye turimo dusingiza dusabanira mu ijuru kwa mahoro ahoraho. Aba bana mbifurije ko tuzaba turi kumwe mu gitaramo cy'abera ubwo tuzaba turimo tunezererwa, turimo kuvuga imirimo n'ibitangaza Imana yadukoreye, turimo kwishima ko yaturindiye muri iyi si ikadushoboza kugira iherezo ryiza ry'abakiranutsi. Aba bana mbifurije kuzaba muri icyo gitaramo cy'abera rwose. Umuhate wabo ntuzaba ubusa ku mwami kandi mbifurije guhora bagwiza imbaraga n'amavuta, umurimo w'Imana ukomeze kwaguka muri bo. Amen, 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 amen. Mwumvise indirimbo nahawe ijambo, mwumva indirimbo ibuye, mwumva indirimbo ku musaraba, mwumva n'izindi ndirimbo nyinshi cyane zagiye zifasha imitima ya benshi ndetse zagiye zihembura imitima ya benshi. Izo nta zindi ni indirimbo zaririmbwe n'aba bakobwa aribo Vestine na Dorcas. Uyu munsi rero inkuru nziza tubafite nta yindi nuko bamaze gusohora indirimbo nshyashya yitwa Iriba. Nta n'ibindi byinshi naza kwivugaho, ntago nirwo mvuga ngo baririmbye miki, ahubwo icyo nakubwira no kukubwira ngo jya kuri YouTube channel ya Murindahabi Irene maze urebe iyi ndirimbo yitwa Iriba ya Vestine Dorcas. Ndatekereza ko nubundi iraza kongera kugira iki kumarira mu bugingo kuko hari byinshi byagiye bikoreka, hari byinshi byagiye bitungana, hari byinshi byagiye bisigara mu mitima y'abanyarwanda cyangwa se nabumva indirimbo zaba baririmbyikazi kuko ndabizi ko bagira amagambo menshi meza kandi amagambo aryoheye amatwi kandi amagambo atuma abantu bayongera kugirana ubusabane n'Imana. Nabwira rero abakurikiye abayo TV ngo munyarukire kwa Murindahabi Irene murebe iyi ndirimbo yitwa Iriba ya Vestine Dorcas. Kandi nimba utarakora subscribe kuri channel niko kanya keza kugira ngo ubikore, dufatanye kwagura uyu muyoboro w'ivuga butumwa kugira ngo uko amakuru mashyashya abonetse tujye duhita tuyakugezaho mu buryo bwihuse. Ujye wakira updates zitandukanye zijyanye n'iyobokamana kandi hano twakira abahanuzi, abakozi b'Imana batandukanye, abavuga butumwa ndetse n'abandi bantu baba bafite amagambo menshi cyangwa se ibintu byinshi byafasha abantu mu rugendo rujya mu ijuru. Rero nababwira ngo ibiganiro nk'ibi, amakuru nka ya muzajya muyasanga hano kuri Abayo TV YouTube channel. Rero nakubwira ngo menyesha abandi byicano, ukoreshe ya ukorera iki, ukore subscribe kandi unatange comment, unatugira inama y'icyo dukwiye gukora n'ibyo tukwiye ndetse nuko dukwiye kunoza ibintu kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze kwaguka kandi umurimo w'Imana ukomeze gukorwa neza kandi icyubahiro cy'Imana gikomeze kuzamuka kandi nubundi inzira z'igisiyoni zibashe kugera mu mitima ya benshi. Kuko icyo nifuza nuko ubwo tuzaba twivuga imyato imyanya myiza tuyimye turimo dusingiza dusabanira mu ijuru kwa mahoro ahoraho, nifuza ko buri muntu wese cyangwa se umuntu wagize amahirwe yo kubona iyi channel yitwa Abayo TV twazahurira mu bwami bw'ijuru. Ndimo ndakorera Imana mu gihe cyanjye, nawe korera Imana mu gihe cyawe, dukora ibyiza tugifite uburyo kuko iherezo rya byose riri bugufi. Uwadukoye aje gutwara itorero. Haleluya, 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 haleluya. Uwiteka abahire muri byose. Murakoze, Imana ibaha umugisha. Iyi nta yindi ni Abayo TV YouTube channel ibakunda. Mbifurije amahoro n'imigisha biturutse ku Uwiteka bibane namwe ibihe byose. Uwiteka abahire. Nababwira nti muryoherwe n'indirimbo Iriba ya Vestine ndetse na Dorcas.
Inzira sawe sirakomeye Urimana itabeshya Imana yumva gusenga Umwami mwiza wa